Hasi urabona ndi umwanda mwana, cyangwa usanze mu kabuno harimo amakaro. Nzakuhagera wambaye, nzakuhagera wambaye, nzakuhagera wicaye kugira ngo ntagera ku kabuno. Umva sha, nanga agasuzuguro n'igisa nako. Hakose sha, ubundi ugira uburere. Uzi ko wagira ngo wakuriye muri mbote, ugakorera mu isogisi. Atangiye kudidimanga n'ibyo avuze, n'ibyo ari ukuvuga arabibuze. Yewe, nta kigoryi kigorora ikindi. Narewe muri mbote se nkurira mu isogisi se ndi ikirenge. Ni ibyo gusa se? Uzi ko bote n'umunuko wayo byafatanyije kukurera. Ariko amabyi n'urunyo bipfana iki? Njyewe nawe aho twareranywe naguhaza. Njye mba muri mbote ariko wowe ukaba umunuko. Mwana, ibyo tuba tubiretse, ahubwo saa sita murarya. Yewe, shera arampamagaye. Yewe, reka numve icyo ambwira. Haro? Amarezo arabuze. Amarezo ndayabonye di, ariko nuko ugomba kuyuririra umusozi koko. Aro sheri? Mwari muri aho? Wageze ku kazi amahoro? Usanga ari amahoro, karagenda nta kibazo, turashima. Nuko disi, natwe twari turi aho mu buzima busanzwe. Ariko se amakuru yo mu rugo sheri? Yewe, amakuru ni ayo ngayo nyine, nawe urabizi. Cyane cyane uriya mwana Mayeri niwe umbereye ikibazo. Nanone se byaje gukomera koko? Yewe, noneho se katanaba mu rugo, sinzi yaba. Aha, nakubwira iki se wa musaza we, mbona azi igihe ashakiye. Ubanza uriya mwana ananiye cyangwa ni wowe unaniye ukaba utarimo ubireba neza. Ariko muze, nyine ubushize warambwiye ngo umwana mubabu wa nyina, ubwo n'ubundi ugiye kongera kubisubiramo. Reka si uko ushatse kuvuga, ahubwo nawe ushatse kukwibwira ko batampamagaye ujya munsi ngo mubaze niba naragezeyo n'igihe nagezeyo. Ubwo tuvuge ko rero ushatse kubona ko ntagukunda. Iyo mpamvu nyine ntabwo ari ibyo nshaka kuvuga, ahubwo wowe ni uko ufata akantu gato ukagakubita ukongera akantu karekare karimo gusa akantu gatoya. Nuko nakumvise, reka ibyo tubyihorere. Uzaza kutureba ryari se? Ariko uyu mukobwa uhora unshuranyeho umuriro, umbaza ngo ise ninde, agahora ambaza ibintu ntumva, akagira n'ubwo ambaza ngo nzavuga amasano y'izajya na simbyumva. Uyu mukobwa ashaka iki wa mwana we? Umva mama, ko numva wivugisha nk'uwagambwe, bimeze bite? Umva rero wa mukecuru we, naguhaye umwanya ngo utekereze, ndakeka watekereje bihagije. Nshaka kumenya data wabyaye. Ese ubundi mama, ko mbona ukanura amaso ufite ikihe kibazo? Ubundi se mama, ayo maso nkanuriye niho ndi bukure igisubizo? Uri se mama, ko nsanze wivugisha none urambonye amagambo ashize ivuga? Umva, nimba utari ikiragi vuga, cyangwa se ngewe ubwanjye nkwivugishirize. Niko se mukecuru? Sindi nyina wa nyoko. Umva nyine, kambe ndigendeye ubitekereze. Bye. Sheri, uretse gatoya hindukira hano tuvugane. Uri kumbwira ngo iki? Nakubwiye ngo bye. Sheri, ibyo ngibyo ntago wabinkora. Ubu se nk'ahantu twari twavuganye tuzajya gutembera aka kanya yose ubihaga? Ntari buzabyihorera. Sheri, wacururutse koko, ubwo uri kumva bizu niyo ntandaro y'ibi byose. None ikindi ni iki? Sheri, basi reka ngo amafaranga urebe ahandi ujya kuyigura, kuko njye ntazo mfite. Ndangira naho bayigura njye. None se ko ntazo mfite, uziza utazi aho bazicuruza? Icyo nzi cyo ni umuntu uyitanga, icyo nzi cyo ntabwo bazitanga bazitangiye amafaranga. Okay. Ubwo ndabona ushatse kubigira urugamba, noneho nanjye ndi ready kururwana. Sawa naribi. Sawa ubwo genda, ntacyo nzagukumbura gusa. Njye sinzagukumbura. Sawa naribi. Abantu nka bariya bundi ubu koko ko ndeba ariyo si turi kujyamo. Oya. Gusa ndamukunda nyine, kumureka ni danje. Ariko ibintu bya bizu, naho yacanira ibuye rigashya, naho yakwikubita hasi akamanyukamo ibice bibiri, nta bintu bya bizu. Nanjye mwirengagijeho nk'umuntu utabizi, gusa nubwo mbizi ariko sinzi uko bikorwa. Gusa nyine nzamukumbura pe, ndashatse kuvuga yuko n'ejo bundi nzamuhamagara. Ariko ibintu bya bizu, naho yacanira ibuye rigashya, naho yakwikubita hasi akamanyukamo ibice bibiri, nta bintu bya bizu. Nanjye mwirengagijeho nk'umuntu utabizi, gusa nubwo mbizi ariko sinzi uko bikorwa. Gusa nyine nzamukumbura pe.